Amahoro y'Imana nabane namwe mwese aho muherereye mwebwe mudukurikira umunsi ku wundi. Ni umwanya w'amakuru agezweho by'umwihariko ku bayoboke b'itorero ADEPR. Reka dusome iri tangazo rigenewe abanyetorero b'itorero ADEPR mu Rwanda. Kigali kuwa 20/3/2026. Bushingiye ku ngingo ya 32 agaka ka 9 yo mu mategeko shingiro y'itorero rya Pentecote ry'u Rwanda ADEPR, bushingiye ku mwanzuro wa komite nyobozi y'itorero rya Pentecote ry'u Rwanda, itorero ADEPR yateranye kuwa 19/3/2026, ubuyobozi bwa ADEPR buramenyesha abanyetorero b'itorero ADEPR ko urwego rwa paruwasi rwahawe abashumba bayobora izo paruwasi, ko kandi n'urwego rw'ururembo narwo ruhabwa abashumba bafasha mu bikorwa bya gishumba, ni ukuvuga Regional Executive Pastors muri buri rurembo. Duhereye mu rurembo rwa Kigali, paruwasi ya Nyarugenge, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Cyubahiro Charles. Paruwasi ya Kicukiro, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Ngirababyeyi Gilbert. Paruwasi ya Gasabo, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nduwimana Etienne. Reka tugere no mu rurembo rw'iburengerazuba, Executive Pastor ni Sibomana Jean Claude. Paruwasi ya Rusizi, umuyobozi wa paruwasi ni Mushimiyimana Jean Claude. Paruwasi ya Nyamasheke, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Murera Emmanuel. Paruwasi ya Karongi, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nyandwi Eraste. Paruwasi ya Ngororero, umuyobozi wa paruwasi ni Twizerimana Anastase. Paruwasi ya Rutsiro, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Bizimana Kazungu Charles. Paruwasi ya Rubavu, umuyobozi wa paruwasi ni Muragire Jean Marie Vianney, akaba ari nawe mushumba w'ururembo rw'iburengerazuba. Reka tugere mu rurembo rw'amajyaruguru. Executive Pastor ni Pastor Nshuti Iraguma Jean Baptiste. Paruwasi ya Burera, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nsengimana Roriye. Paruwasi ya Gakenke, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nzamwita Aloys. Paruwasi ya Musanze, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Uwambaje Emmanuel, akaba n'umushumba w'ururembo rw'amajyaruguru. Paruwasi ya Rulindo, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Ufitinema Chantal. Naho paruwasi ya Gicumbi, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Mugiraneza Jean Baptiste. Reka tugere mu rurembo rw'amajyepfo. Executive Pastor ni Mukagashugi Marie Chantal. Paruwasi ya Kamonyi, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Binyonyo Mutware Jeremy. Paruwasi ya Muhanga, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Gatsinzi Pierre Celestin. Paruwasi ya Ruhango, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Hubakimana Thomas. Paruwasi ya Nyanza, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Misago Andre. Paruwasi ya Gisagara, umuyobozi wa paruwasi ni Mushimiyimana Pierre Damien. Paruwasi ya Huye, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Ndayishimiye Tarsisi, akaba ari nawe mushumba w'ururembo rw'amajyepfo. Paruwasi ya Nyaruguru, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nsanzamahoro Fidèle. Paruwasi ya Nyamagabe, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nkurikiyimana Daniel. Tugeze mu rurembo rw'iburasirazuba. Executive Pastor ni Kamukama Edith. Paruwasi ya Bugesera, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Rugerindinda Alice. Paruwasi ya Kirehe, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Nsengumuremyi Anastase. Paruwasi ya Rwamagana, umuyobozi wa paruwasi ni Pastor Bizimana Jean Baptiste, akaba n'umushumba w'ururembo rw'iburasirazuba. Paruwasi ya Kayonza,
umuyobozi wa paruwasi ni pasita Musabyeyezu Jean de Dieu. Paruwasi ya Gatsibo, umuyobozi wa paruwasi ni pasita Benedata Fulgence. Paruwasi ya Nyagatare, umuyobozi wa paruwasi ni pasita Nsharangabo Pierre Damien. Icyitonderwa, paruwasi ya Ngoma ndetse na paruwasi ya Nyabihu bazamenyeshwa abashumba mu gihe kiri imbere, kimwe na executive pastor w'ururembo rwa Kigali. Bikorewe i Kigali kuwa 20 z'ukwa gatatu 2026. Uwashyize umukono kuri iri tangazo akaba ari senior pastor Ndayizeye Isayi, umushumba mukuru w'itorero ADPR mu Rwanda. Ngayo nguko rero amakuru yaragezweho mu itorero ADPR magingaya. Ndabashimiye cyane. Iyi ni Soko Media, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi.